Aka kada kabyimbye nk'akari mu mwana nuko. Oya, nta mwana urimo. Komeza, ngakomeza. Si igicuncu washakaga? Cyangwa nkizanane n'umuravumba? Dore ngikiriya, dore igicuncu ngikiri. Komera, komera, hafata wakomeze, hafata wakomeze. Buretse, buretse, hafata wakomeze, kankuzanira igicuncu. Si ibicuncu washaka? Umva, nuhekenye utubabi tubiri urahita ukira. Hekenya, hekenya. Umva, mvana hirya. Njyewe ntabwo ndwaye, ndi muzima. Uri muzima? Ndi muzima nyine. Yesu Kirisitu kuri moto, uri muzima? Umva, va hano nkubwire. Mve, uri muzima? Ngo se urimo kwigira gute? Ndi muzima. Wowe uri muzima? Uri kubona ndwaye se? Uri kubona afite ikibazo ngiye cyo mu mutwe? Winkoraho wowe. None kuva kare wanzanaga hano. None uzi ko wagoswe, bro? Naragoswe njyewe? Umva, ndakubwiye ngo nkeneye 100,000, nta n'ikindi tuvugana. Ukeneye 100,000? None aha. Ariko noneho Nta n'ikindi tuvugana. Ukeneye 100,000? Cyareka imikino zana. Ukeneye 100,000? Urumva se? Ni 100,000 by'ibiki? Ariko ni imiceri 100,000, ni 100,000 by'ibiki? Mbwira ni Amafaranga. Amafaranga y'iki? Y'amarundi, y'amakongomani, y'amanyarwanda, y'amagande, y'iki? Umva rero wa muhungu we, twumvikane, twumvikane. Numvugishe menshi, numvugishe menshi. Ndakubwiye ngo mpereza amafaranga hano 100,000. Kandi Nguhereze nukomeza 100,000. Nukomeza kunsubirishamo. 100,000 ndabiguha ko wankoreye iki? Ngo iki? Wankoreye iki? Ndahuye ngo njyewe ndashaka amafaranga 100,000. Wankoreye Nta iki nyine? Wankoreye iki kigura 100,000? Wagira ngo ukorere iki? Njyewe nkeneye amafaranga, nta kindi tuvugana. Urabyanka gatoya, umva, ndaguhururiza. Umenye ko dukikijwe n'abantu, witegereza ahantu hose uragenda uhabona abantu. Urampururiza? Kuguhururiza gusa. Uri sérieux? Nkaba sérieux. Ni niruka urampururiza uhereye. Wiruka? Hey. Hey. Mani, izana amafaranga ariko imikino. Umva, kankubwire, ubundi uranze. Hey. Uzi ko Ndakumenya muri kangahe? iriya karitsiye yose nta muntu utanze. Njye ni muntu ugira amafaranga, ni njye muntu wihaye, uri kumva? Hey. None ngo urampururiza, ninde se wamfata? Wenda turi mu muganda, nagiye nkunyuza hariya, abandi dore bari gukora umuganda, ariko umururije Oya, nahita niba. Bimbwire neza. Va hano, nyegera ubimbwire neza. Uri kunyegera. Hey! Hey! Ndakubwiye ngo mpereza amafaranga, mani, nta mikino ngendemo. Urabona ngende guseka nawe? Mpereza amafaranga, mani. Njyewe? None ni nde kubwira se? Ngeze Bagabanya imikino. Ye, amafaranga yanjye! Amafaranga yawe, mpereza amafaranga, mani, igabanya imikino. Reka nkwereke, aya mafaranga araburaho n'100, urambona? Ndavuze ngo mpereza amafaranga, nta n'ikindi tuvugana. Reka nkwereke, mpereza amafaranga yanjye. Nyereka icyo ariko, ahubwo mpereza nayo ngayo, mpereza se. Kanze ndebe hasigaye aya yari 150,000. Reka nkwereke ndagu Nakwatse amafaranga ku neza urayanyima wowe, ubwo ushaka ko nyatora ku nabi. Aka gakobwa ngiye kukica. Wampaye amafaranga yanjye? Wica wicanye. Ndakubwiye ngo mpereza. Wowe urambeshyera ngo ngiye ngo nagufashe kunyi. Hey! Mpereza amafaranga. We, attention! Ntagira ngo ngende yinjiza ufatirane uko wiboneye, urumva? Ngiye kukumena. Shanyuze amafaranga. Ngiye Kugira kukumena. gute? Ngiye- Ikize wivuze induru, wivuze induru hatagira ubuntu. Iki? Njye nyuma yo gufata ku ngufu urazana n'ibintu Ngiye kukubita. Kuguvuze ku nkunyi. Ngo iki? Kunyi. Njyewe nyuma yo kumfata ku ngufu Urimo urazana n'ibintu byo kunkubita. Urimo uranya Nta soni. Ngakira amafaranga agenda. Nakuva kuva. Ku ngufu se? Uva. Fata amafaranga, fata amafaranga ariko fata. Hey! Abandi bantu Ukuri bari mu kunjuganya muganda. amafaranga. Bari mu muganda. Nyuma Wowe uri y'ibintu hano umaze kunkorera uri gufata byose. undi umuntu ku ngufu. Ako. Ndabibonye ibyo mwami gukora byose, ndabibonye. Ibiki? Simbibonye? Akira, mfata. Fasha amafaranga. Ayo mafaranga ngaha nimuyafate mutahe. Hoya, dutaha tujya he? Zana n'andi, zana n'andi. Uratinyuka ugafata Ibyo umaze kunyangiza none ushaka Urajya hehe? Urajya he? Ngiye mwangiza se? Ndanamuzi. Zana amafaranga. Uvuze ngo Umva. Umva, zana andi mafaranga Umva. cyangwa duhamagare abantu, duhamagare abana bawe. Vuga gake ariko, abakobwa muvuga cyane. Zana amafaranga cyangwa mvuge cyane. Burete, burete, burete. Ngiye kuvuga. Yewe, burete, umva se, uyu mukobwa duhuye arimo Ibyo mwari murimo byose njyewe nabibonye, nakwiboneye. Uyu duhuye Ibintu byose arwaye inzoka imaraninya. Kunyangiza. Arimo aranyaga. Aha ni muri toilette hari umuntu. Nga ndekuragenda. Oya. Ndekuragenda, ndekura. Zana amafaranga. Buretse ngende, buretse. Zana amafaranga yandi. Buretse. Byanga umukuremo iyo telefone. Ariko amafaranga agenda ate? Ngewe buretse, ah! Urazana amafaranga. Oya. Umaze kukorera se? Mana yanjye, gogo, ubu gogo Noneho mwa bakobwa mwe ahangaha. Bamfashe ku ngufu, nabara gitifu, nabara bamfashe ku ngufu. Hasi mwarebesheje iyihe nama? Kamubwire wa mugabo we, nawe utwumvire. Ikizi. Undi mwagaritse umuntu, ndumva ntabwo numva ikibazo cyanyu. Njye nahise hano haruguru mu muganda. Ah! Umwana, umuntu akiryamye hasi. Abyuka ariko arazana amafaranga. Gitifu, gitifu, gitifu. Umuntu muramwigaritse, muramwisha, abandi bari mu muganda, ariko abakobwa iki gihe mwabaye muto. Gitifu. Nta nubwo bamunagiye, ntabwo bamunagiye. Gitifu, gitifu. Mu muganda. Ngereka nkusobanurire. Ndumva ndende. Usobanura iki? Ndumva ndende. Ceceka aho ngaho, ntacyo gusobanura. Wise kumbona mararira. Nyine uyu nguyu niwe wahohotewe, uyu yamuhohotewe. Nahohotewe. Uyu yahohotewe. Nahohotewe. Njye nari ndi mu muganda. Abandi bari mu karimo k'amaboko, abandi bari mu muganda, wowe urimo urasambana ahangaha. Njye mvuye, njye nari ndi mu muganda hariya hejuru, dore niho nurutse bazana. Gitifu, uretse ndaza. Utagenda, utagenda. Wa kigabo we, ndagukandagira mu maraka, amaraso asohokane n'amabyi byose bijya hanze. Igo, zana ayo mafaranga, nazana amafaranga. Buretse, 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 buretse. Uyu mukobwa wamusambanyije? Njye ntabwo nyansa, ndi ikiremba no. Wamusambanyije cyangwa mwari Zana ayo mwumvikanye? mafaranga. Ikizi. Wamusambanyije cyangwa mwari mwumvikanye? Ikizi, uyu mukobwa twahuye ngo arwaye inzoka uyu. Arwaye gutya. Umuntu Akaba angana arimo gutya arabogwa atwara gutya. inzoka? Kora no kunda Kumva imyenda yawe wajya ukayikora Reba gusa. Reba ukuntu yabaye, reba ibi. Ntabwo ari njyewe shwanya. Mu gatuza ngaturitse. Zana amafaranga, zana amafaranga. N'abantu bameze nk'ibigegera, bameze nk'ibisambo, Ngare. bameze nk'aho ari Umva giti. Ufata umwana nk'uyu ukamuhohotera. Wari ufite Namuhotera ibyo neza. kubibara, wazanye amafaranga tukigendera. Umva ko batansaba amafaranga. Niza Nta telefone mafaranga se. Iyanjye nyishyize mu muganda. Duhamagare. Buretse. Polisi, oya, polisi, oya. Ukandagira mu nda, amaraso asohokane n'ubwoya byose bijya hanze. Nga nsigaranye 10,000, reka nyabahe. 10,000 se twega? Reka, reka. Zirimo. Igihano cy'abanyabyaha, igihano cy'abanyabyaha. Rurandiye mu manuza, ayiwe, ruri kunya. Hagarara aho ngaho.